Chuti namwe vane mwese dukomeje gura hano kuri studio umutware nongeye kubasuhuza. Ni jewe singira nkabo bikorwa Freeman ture kuganira muri uyu mwanya. Nkabandi hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niho ndi kubaganiriza ndi ubundi mu muhanda ndi gutwara ariko imunsi ntago ndi muri muri traffic nkuko ubushize nari ndi kubibabwira. So kugira ngo mbashe gukoresha igihe cyanjye nkuko nababwiye ndafata akanya gatoya cyane ko kubavugisha mbagezaho ibyo nshaka kubaganirizaho ubutaha. Ariko mbere yuko njinjiramo nirukanka ndagira ngo mbahe ikaze neza mwese hano kuri studio umutware, ngira ngo kandi mbashimire kubera akanya gatoya mufashe ko kureba no gukurikirana ibi ngiye kubabwira. Nkaba ngira ngo kandi babwire nti mu subscribing aho hasi, mukande like, mukande follow, ndetse mukande no kuri ako kazogera nk'abari kuri YouTube cyangwa se n'ahandi ahari inzogera mu bikande kugira ngo mubashe gukurikirana ibiganiro dukomeza kwategurira nanjye nzajya mbagezaho. Ubwo rero nkaba nanjye no kubabwira nti igihe cyose mumbona ahangaha cyose nza nambaye ukuri nkumura ukuri urukundo ndetse n'icyizere. Nkaba nkomeza kubabwira nti abifuza mwese kugenzura ko ibyo mba ndi kubabwira ari bizima muzajye muza rwose mu nyamburo gusa mbahaye ubwo bushobozi n'uruhushya rwo kubikora. So ubu rero ikiganiro nabateguriye kigiye kuza imbere ni ikiganiro kirebana n'amategeko, ariko ni amategeko nita ko ari amategeko nyakuri. So kuri mwebwe rero mwese hano ku isi hose hari amategeko y'ubwoko bwose. Impamvu mbabwiye hakiri kare no kugira ngo mubitekerezeho kuri mwe mutazi itandukanyirizo hagati y'amategeko nyakuri n'amategeko y'abantu, ubwo ndashaka ko tuzabiganiraho no kugira ngo mumenye akamaro ko kumenya amategeko nyakuri n'ahatandukanye n'amategeko y'abantu. So ni ngombwa rero ko twese tumenya amategeko nyakuri. Kumenya amategeko nyakuri bigufasha kujya mu murongo ugomba kuba urimo, bigufasha kuzana ya mbuto yawe ikurimo n'uburyo ubyitwaramo. Kubera ko aya mategeko nyakuri niyo yonyine ya mbere kuri iyi universe, sinaha ku isi yonyine agenga ibintu byose bihari, byaba ari abantu, byaba ari inyamaswa, byaba ari ibindi byose birimo bigengwa n'amategeko nyakuri. Ubwo rero icyo nicyo kiganiro nabateguriye kigiye kuza kizakurikiraho. Nkaba nishimiye kuzakibagezaho, nkaba ngira ngo hagati aho ngaho mubitekerezeho mwiyumvire namwe kugira ngo abatabizi mu ni ugusengera cyangwa se ni ugushaka amatwi azabasha kumva birengeje ibyo mwari muzi cyangwa birengeje ibyo mubasha kwinjiza kureka byibinjira mu mutwe. Sinzi niba icyo kinyarwanda kivugitse neza. So harimo abo bizakomerera kubyumva ariko harimo n'abo bizorohera. Kuri mwebwe bishobora gukomerera kubyumva ni ngombwa ko mubiha amatwi mukanabitekerezaho kugira ngo bibafashe. Icyo akaba ari iki kintu nifuza kubaha nk'umusanzu muri iki kiganiro tugiye kuzagirana kijyanye n'amategeko nyakuri. Bizaba ari ibintu nzakora igihe kirekire kuko ni amategeko menshi cyane kandi ni amategeko ya ngombwa buri muntu yagombye kumenya, ariko birababaje kubera ko ntabwo ari benshi bayamenya. Harimo n'abayazi ariko batazi ko ari amategeko nyakuri. Nkaba rero ngira ngo noneho tuzabishyire ku mugaragaro bigaragare neza, ushaka kujya kubigenzura bigenzure. Nzi neza yuko bizabagirira kamera akamaro cyane cyane mwe mutabizi. Ndabashimiye rero, nta mwanya munini ubu ngubu mfite, ndi kujya mu yindi mirimo aka kanya, ariko ndagira ngo mbifurize umunsi mwiza mwese bo kuwa mbere wabere umunsi uburumbuke mukore kabisa. Ndizera ko mukomeje gupanga ibintu byanyu mubishyira ku murongo kugira ngo bigende neza, mubane n'Imana, mubane n'amahoro,
kandi rwose mugire ishema ryanyu mwiheshe n'agaciro mu bintu byose muri gukora. Ndabakunda cyane, ndabakunda mbikuye ku mutima, naho ubutaha muri cya kiganiro nabateguriye kijyanye n'amategeko nyakuri. Akaba ari jyewe hano singera ntaho bikorwa Freeman kuri studio Umutware. Mwese nongeye kubifuriza umunsi mwiza.